Sasa rero agasobanuye kacu k'uyu munsi tugatangira aha ngaha rwose ari kutwereka umwana w'umukobwa wari uri gukoropa, ari nako rwose hari umugabo w'umujenerali waje rwose avuye ku rugamba yiyiziye mu rugo. Akimara kwegera umwana w'umukobwa yagize ubwoba, gusa generali yaramusuhuje amubaza uko ameze. Umukobwa mbere yuko amusubiza aramubwira ati: "Unyihanganira, imyenda yanjye nayifuza, niyo mpamvu ubona nambaye gutya." Yaramubwira ati: "Humura rwose, nta kibazo, ntukagire ikibazo." Yaramubwira ati: "Wabura gute kugira ikibazo kandi uri kumbona nambaye ubusa, ndi kugaragaza ubusa imbere yawe?" Yaramubwira ati: "Humura ariko, ntukagire ikibazo, dore uri famille." Ati: "Ariko mbere yaho gatoya, ese umudamu wanjye yaba ari hehe?" Yaramubwira ati: "Rero ari hariya mu cyumba ari kwitegura." Mbere yuko rwose generali agenda yabanje gukora ku myenda y'uyu mukobwa, aramubwira ati: "Rero mbere yuko imyenda uzajya ujya kuyambara, ujya ubanza rwose uyitere ipasi, nta kibazo." Niko niyo magambo yamubwiye mbere yuko agenda. Yaramubwira ati: "Humura rwose, jya utera ipasi, ntukagire ikibazo. Amafaranga ninjye wiyishyura, ninjye ugura ipasi, umuriro ninjye uwishyura, ntukagire ikibazo." Yahise amubwira ati: "Nta kibazo, murakoze cyane." Gusa igihe yari agiye kugenda, wa mukobwa yarongera aramuhamagara, aramubwira ati: "Rero boss, ndishimye cyane kuba rwose ndi kukubona bene ahangaha." Yaramubwira ati: "Humura, nta kibazo, nagarutse kandi nagarutse amahoro." Umukobwa yari afite ubwoba ko generali atazagaruka kubera ko ku rugamba ntabwo biba byoroshye. Igihe generali rwose yari aje kureba umugore we, yaraje amusanga muri dushe. Mu gihe umugore yari ari kwireba, yaje kugira ngo amutungure amukubite akabizu n'iki, kubera ko bari bamaze igihe kinini batabonana. Umugore yamugaragarije ko atamukeneye, atanamushaka. Yaramubwiye ati: "Oya, singushaka rwose. Ese kuki ukunda kuza utambwiye?" Aramubwira ati: "Rwose yari surprise." Ati: "Nta bya surprise, jya ubanza umbwire, mba nifite gahunda nyinshi zo kugenda." Yatangiye kumwegera nk'umuntu yari akumbuye cyane. Undi aramubwira ati: "Oya." General aravuga ati: "Ariko se ni gute ukunda gukora ibintu nk'ibi ngibi? Kuki buri gihe ukunda gukora ibintu nka bino? Ese uba uri gushaka kugira ngo ugaragaze iki? Ese ko nakweretse ko ngukunda, bimeze bite?" Uwo mugore yatangiye kumubwira ati: "Rero narabikubwiye, mbikubwira neza yuko ingendo zawe rwose zizagukoraho. Nifite gahunda nyinshi cyane, hari umuntu dufitanye gahunda, nigiriye mu kazi." Yamukubise urutugu ahita akata. Mbere yuko anagenda yarabanje amuha amawayiza, aramubwira ati: "Sinitaye ngo uri generale cyangwa ngo uri iki, umukozi wanjye uri hariya aze kujya kuguhahira ibijumba agutekere urye." Umva amagambo yamubwiye. Umugore yamukubise ikibuno, amukaragaho ikibuno, aragenda. Generali asigaye ahangaha avuga ati: "Ariko ubundi generali, ubundi bimeze bite?" Ariko ku muntu ukunda nta kundi kuntu wabigenza. Wa mugore yaramanutse, amanuka rwose ku ma escalier yakubisemo utwenda tw'utumini. Ariko ndi kwibaza ngo ako kazi agiyemo yambaye mini imeze gutya ni akahe? Ngo ese uyu mugore akora iki? Yahise agenda, ari nako bakomeje kutwereka wa mukobwa wacu Alejandra w'umukozi wo mu rugo. Generali rero yaje amusatira, yegera rwose wa mukozi wabo. Amukimara kumugera iruhande yaramubwira ati: "Mfite ikintu ushaka kugusaba. Ese wakomera ko ngiye muri aka kanya dukundana njye nawe?" Umukobwa yaramubyumvisha, aramubwira ati: "Ese ibintu uri kuvuga byo ndi kumva nibyo?" Ati: "Nibyo rwose, ndashaka ko ngiye nawe dukundana." Ati: "Ibyo bintu ntabwo bibaho. Ese ni gute ushobora gufata icyemezo nk'icyo ngicyo? Ufite ikihe kibazo?" Yaramubwira ati: "Umugore wanjye asigaye ansuzugura, nagira ngo nanjye amenye neza yuko ashobora kumbura kandi bikaba ikibazo gikomeye kuri we." Yaramubwira ati: "Ibyo ntabwo bishoboka. Nubwo utangiye gufata umwanzuro nk'ubu ngubu udakwiriye, uzabanza uganire n'umugore wawe, niwe uzabasha kumenya ese ikibazo kiri hehe, biherereye he." Yaramubwira ati: "Ntabwo ryemera ko tuganira. Mbabarira rwose, please, mukobwa mwiza, mbabarira ubikore ku bwanjye basi, byibuze irengero mu buzima bwanjye." Niko yamubwiye generali. Umukobwa aramubwira ati: "Rero wishaka kwikunda, wibeshye, umukobwa waje kureba ntabwo ari we." Umukobwa yatangiye kurakara, aramubwira ati: "Hoya, ntabwo bibaho, ibyo bintu ntabwo rwose, ntabwo bishoboka." Yaramubwira ati: "Njye ntabwo rwose ibyo byavamo, njye ntabwo nigurisha, se ndi indaya?" Generali aramubwira ati: "Oya, ubishyira kuri urwo rwego basi, byibuze niba wumva nkubwiye nabi, babara please, mbabarire. Ntabwo nashaka kugira ngo nkurakaze cyangwa nkubwire nabi, ntabwo nari mbikeneye." Ntibyatinze generali aramubwira ati: "Rero ntareba, reka nigire mu zindi shuguri zanjye, ndi kubona bitanyorohereye." Umukobwa aramubwira ati: "Ariko se ko nagutegura icyo kurya, ntabwo warya?" Generali aramubwira ati: "Oya, nta byo kurya nshaka." Gusa igihe generali yarateye intambwe ya mbere n'iya kabiri, byamwanze mu nda, arongera aragaruka. Yarongeye yitegereza umwana w'umukobwa, aramubwira ati: "Ese koko ushobora kunyemerera tukajyana kujya gusangira muri hoteli? Mbabara please, iki ngiki cyo ntugihakane, ujya gusangira njye nawe, nta kibazo cyaba kibirimo." Umukobwa aramubwira ati: "Ariko se umugore wawe waramutse abimenye, ntabwo yabigira intambara, ari nawe muntu wampaye akazi?" General aramubwira ati: "Oya, nta ntambara rwose ihari, humura." Yaramubwira ati: "Rero ntabwo nagenda nambaye gutya, reka manze njye kwiprotokora nikoreho neza, ntaza kugenda ndi kugusebya mu muhanda." Nuko nguko yamubwiye. Umukobwa rwose ahise akata aragenda, byo yarabimwemereye, bahita bagenda kuko general yamaze kumubwira ati: "Rero ibi bube byose ndaza kubyirengera." Ntihatinze, haciyemo rwose iminota mike cyane, umukobwa rwose yari porotokoye aragenda mu minsi udasanzwe, ari nako rwose general yahindukiye ngo arebe umukobwa. Yaramurebye, amureba kuva hasi kugeza hejuru, abona imiterere ye, ari nako umukobwa amubwira ati: "Ariko se uri kubona hari ikibazo kindiho?" General aramubwira ati: "Oya, urakeye, urasa neza pe, urasa neza rwose." Umukobwa aramubwira ati: "Noneho nta ribi, nta kibazo." Yo yaragiye arambara rwose, asa neza, ava muri ya myenda rwose yibereye mu gikoni, aragenda aba icyuki kidasanzwe. Yaraje ahita afata generale muri porte-chérie, baba barakase baragiye. Uri kubona ko rwose ni couple yaba iryoshye. Generale yashatse nabi. Byatinze generale bahise bagera rwose kuri ya hoteli, ahita afata rwose agatebe yicaza wa mukobwa bita Alejandra w'umukozi wabo. Generale yemerewe, ibaze kwemera gusohokana n'umukozi wawe wo mu rugo n'umugore wawe kandi ahari. Yahise amubwira ati: "Rero ndabyizeye neza, aha hantu ndabizi neza, bategura icyo kurya kimeze neza cyane, biraza kuza kugushimisha." Aramubwira ati: "Nta kibazo, reka dutegereze turebe." Batugaruye hakuno, batwereka hakuno, batwereka ya nsoresore. Hari insoresore rwose iri guhereza keya rwose y'umugore wa generali, ubona ko rwose yabyishimiye, afite ibyishimo bidasanzwe. Kandi urabizi, iyo bari kumwe ntabwo yari kumwe n'umugabo we, ntabwo aba yishimye. Gusa wa musore bamwita Jimmy yarebye hakurya, aramubwira ati: "Ariko se uriya ntabwo ari umugabo wawe ndi kubona hakurya iriya ra? Cyangwa ndi kureba ibikezi kezi, ntabwo ndi kubibona neza?" Umugore nawe bamwita Andereya, yarebye hakurya iriya, ababonye rwose amaso si yayandi, abona ni general umugabo we. Aravuga ati: "Ibi ntabwo bishoboka. Ese yabaje gukora iki ahangaha? Ntabwo bibaho, ntabwo bishoboka. Nari nzi neza ko ahangaha ari njye nawe twe twasohokeye twenyine." Yaramubwiye ati: "Ni gute umugabo wanjye ashobora gusohokana n'umukozi wo mu rugo?" Umusore yaramufashe, aramubwira ati: "Tudakoza kuza gukora igikorwa cy'ubugoryi." Undi nawe aramubwira ati: "Ndekuzwa, ese ni gute umugabo wanjye asohokana n'umukozi wo mu rugo?" Yaramubwira ati: "Waretse tukava ngaha tukagenda." Umugore yaramutsembera, aramubwira ati: "Oya, ntabwo bishoboka, ntabwo nagira ntabanje ngo mubwire neza, mbanze mwumvishe neza." Umusore asigaye ahangaha aravuga ati: "Mana umfashe, ntibize kuza kuba intambara, biraba ibyo ntibibe amaraso." Yaraje aramubwira ati: "Daniel, bimeze bite?" Bose bashyigukiye hejuru. Daniel aramubwira ati: "Ibintu ni sawa, ariko twasohotse nta kibazo." Undi aramubwira ati: "Ariko se ni gute usohokana n'umukozi wo mu rugo? Wabuze n'undi nawe musohokana cyangwa wambuze?" Undi aramubwira ati: "Nakubwiye uranga kunyumva." Umugore aravuga ati: "Se ni gute ushobora kunsuzuguza umukozi wo mu rugo?" General aramubwira ati: "Ntabwo ari kumugusuzuguza, ariko nawe ntabwo wampaye agaciro." Yaramubwiye ati: "Rero ni gute ushobora kuryamana n'agakozi ko mu rugo nk'aka ngaka kanjye gutyo?" Uyu mukobwa wacu ari hanze aramubwira ati: "Uzabaze, njye ndiyubaha, ntabwo naryamana n'umuntu uwo ari we wese mpfuye kubona. Ni gute ushaka kunsuzugura? Njye sindi indaya." Daniel aramubwira ati: "Rero bitangira kubwira umwana w'umukobwa ntabi aha rwose, nta kibazo afite, nta kibazo rwose afite." Uyu mugore yaramubwiye ati: "Maze kukubona, maze kubona ko rwose wa mugani ibintu rwose wirirwamo, naho uba wagiye ntabwo uba wagiye mu nshingano zawe." Yaramubwiye ati: "Ko wari wambeshye ko wari wagiye mu nama cyangwa wagiye mu kazi, ubu ngubu ubu ni inama urimo?" Undi aramubwiye ati: "Ibyo si ngombwa, nta nubwo binakureba. Tuze guhura mu rugo, ndaza kugukanda nkwereke." Ibaze kubona generali nk'uyu nguyu ufite amapeti ngana gutyo, uyobora batayo, ufite izina rirenze n'igikundiro kinarenze, kubwirwa n'umugore aya magambo ameze gutya. Gusa Alejandro igihe yari agiye kugenda, generali yaramubwiye ati: "Tuza, oya, baburetse kugenda, mfite kuganira nawe." Yaramubwiye ati: "Ariko nari nabikubwiye neza ko uri buze kuza kuba intambara." Generali yaramubwiye ati: "Humura, ndabitegura neza, ndi bubishyire ku murongo. Wishaka gukomeza ibintu intambara ngo bigire ibintu bya danger." Gusa ntibyatinze, wa musore Jimmy yaramubwiye ati: "Ariko se ko nzi neza ko watandukanye n'umugabo wawe, byagenze bite?" Umugore aramubwira ati: "Ntabwo twatandukanye, ariko abashaka kugira ngo ansuzuguze, ngaragaze abantu gutyo, ashaka kungira umuntu uri aho ngaho." Uyu musore Jimmy yaramubwiye ati: "Hitamo njyewe cyangwa uhitemo we." Yaramubwiye ati: "Ibyo ntabwo ndi kubyumva, ibyo ntabwo mbyitayeho wana." Umugore ufite ibiceri. Gusa ntibyatinze, Daniel generali yabwiye umwana w'umukobwa, aramubwira ati: "Se wanyemere tugasangira, tukibagiza ibyo mu rugo byose, ko aricyo kintu cyari cyatuzanye? Imbabaro unyemerere." Umukobwa aramubwira ati: "Noneho nta ribi, nta kibazo." Generali rwose yahise ahamagaza, aravuga ati: "Rero mutuzanire divayi ahangaha, muzane tuba twinywereye." Kandi murabizi, divayi irasindisha byahatari. Yakomeje kuganiriza uwo mwana w'umukobwa generali, bakomeza kugenda baganira, amubwira ati: "Njye rwose uriya mugore ngiye gutandukana nawe, ntabwo bishobora ko nakomeza kubana n'uriya mugore umeze kuriya." Gusa Alejandro yatangiye kumugira inama, aramubwira ati: "Rero wishaka gukoreshwa n'umujinya, banza umenye neza icyo umugore wawe akeneye, urebe n'ikintu kiri gutuma biriya bintu byose abikora." Yamugiriye inama, ariko twakomeje rwose kubona Daniel akomeza kumuganiriza, amubwira ati: "Rero yego, uri kungira inama ya nyayo." Ati: "Nzo kuza kugira amahirwe nkaza kuza kukubona, nari kuzagutwara, nabona kuzava gutwara iriya karashika imeze kuriya. Ese kuki Imana itaduhuje?" Niko yakomeje kumubwira. Yaramubwira ati: "Rero iwacu ni mu cyaro, ndetse kandi wowe iwanyu yari mu mujyi, rero kugira ngo tuzahure byari kugorana." Anamubwira ati: "Uri mwiza." Atangiye kugenda amutera udutoma. Bare babahereje menu kugira ngo babone ibyo kurya, twabasize rwose bari kubikurikirana. Batugaruye hakuno, generali ntibyatinze rwose bamurambitse ku buriri, ashiduka yasomanye n'uyu mwana w'umukobwa. Uyu mukobwa ari nako rwose yahise abwira generali ati: "Mbabare, umbabare, ntabwo nabishakaga." Generali yahise amubwira ati: "Icyo nta kibazo rwose kibirimo." Ari nako umukobwa igihe yari agiye kugenda, generali yahise azamuka, aramubwira ati: "Please, wigira ikibazo. Ese kuki ushaka kugenda ngo nsige?" Umva amagambo yamubwiye. Yaramubwiye ati: "Mva nkubwire rero, Alejandra, mukobwa mwiza." Uri mwiza ndetse kandi ufite iminwa myiza, uteye neza. Umva amagambo yatangiye kumubwira ati: "Rero umutima wanjye usigaye uterera mu wawe." Yatangiye kumutera injuga gusa, ariko nanone umukobwa aramubwira ati: "Ariko se umugore wawe ntabwo ashobora kuza kutwumva?" Yaramubwira ati: "Ntabwo atwumva wana, umugore wanjye ndamuzi, ntawe uhari." Urandebera bya bindi guterera umugabo wawe, hari igihe ushiduka rwose bamujyanye da. Muri uwo mwanya yaramubwiye ati: "Rero urasa neza rwose, urasa nk'akazuba ko mu museso." Yatangiye kumutera imitoma, amubwira uburyo ki ameze neza. Umukobwa aramubwira ati: "Cyangwa ni ukubera inzoga wanyweye ziri kugukoresha, ziri gutuma umbwira amagambo ameze gutya?" Yaramubwira ati: "Ntabwo ari inzoga," ati: "ariko ngiye nkwiyumvamo mu buryo budasanzwe." Umukobwa yatangiye kumva ukuntu batangiye kumutera imitoma, aramubwira ati: "Humura, ndabizi neza, nta kibazo, niba unkunda tuzabihuza neza kandi tuzabiganira rwose, umeze neza, nta kibazo." Yaramufashe, afata generali amuryamisha ku buriri, ariko mu by'ukuri uyu mukobwa yatangiye kwivugisha, aramubwira ati: "Generali, ntabwo ukwiriye gufatwa gutya mu rugo." Gusa igihe yari atangiye kubyivugisha, wa mugore Andere yaragarutse, yaramubwira ati: "Ariko se ni gute ujya mu cyumba cyanjye?" Yahise amubwira ati: "Rero nahinzanye umugabo wawe kumuryamisha, ntabwo yari ameze neza." Yahise amubwira ati: "Ko numva icyumba kirimo kunukamo inzoga, wamusindishije?" Ati: "Reka reka da," ati: "Inzoga yazinyweye rwose ku giti cyiwe rwose, ibyo ntabwo nabikora, ntabwo rwose bibaho rwose, ibyo ntabwo bishoboka." Yahise amubwira ati: "Ni gute ushaka kuntwarira umugabo?" Ati: "Ndakubwiza ukuri neza, kuba narakuzanye aha ntabwo nakuzanye kuja kuzantwarira umugabo, ndetse kandi urare rwose uzinze utwawe rwose ugende." Umukobwa aramubwira ati: "Umugabo wawe rwose yaragucitse, ntabwo ari ngewe wamutwaye, kandi rwose ndabizi neza, ubu ngubu byararangiye." Ntibyatinze, Andrea yarongeye agaruka mu rwose mu rugo na za mini ziwe rwose zidashira zidashinga. Umugabo nuko ngo rwose yari aryamye. Haciyeho umwanya, umugore rwose yari ari kwiseriranga, yahise azamura ikirahuri, urumuri rukubita umugabo we mu maso, ahita akanguka. Aramubwira ati: "Ese mugabura wari wibereye mu nzozi uri kuryamana n'iriya ndayo yawe y'umukobwa w'umukozi w'ahangaha?" Ati: "Humura, noneho nabikemuye." Yari yakubisemo utundi twenda. Noneho ese noneho uyu mugore noneho agiye hehera? Biraza kuza kugenda gute? Gusa generali akimara kubyuka aramubwira ati: "Ese ko noneho mbona watsabye, noneho ubu ngubu uragarukira hehera, cyangwa ugiye mu bindi bihugu by'amahanga?" Atangiye kumubwira ibyo byose, yaramubwira ati: "Humura, bishaka kunjijisha. Ese waryamanye n'uriya mukobwa wumva aryoshye kurusha njyewe?" Wumva amagambo yatangiye kumubwira, hari n'ibyo yavuze njye ntakwirirwa nanasubiramo. Yaramubwiye ati: "Rero ndi kubona rwose urugo rwacu rukomeje gukendera," ati: "wareka tukaganira." Niko generali yakomeje kumubwira ati: "Reka tuganire, turebe ukuntu twabiganiraho tukabikemura." Ariko umugore ntiyari ari kubasha kuba yamwumva, ahubwo akomeje kugenda amucyurira ngo aryamana n'umukozi wo mu rugo. Umugore yahise afata agakapu, aramubwira ati: "Rero ntacyo mfite cyo kuvugana n'umugabo nkawe uri aho ngaho uciriritse." Yahise agenda. Generali yasigaye ahangaha. Ibaze kuba uri umujenerali, ukambara imyenda kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatanu, utayikuramo, unayiraramo. Iwana ni ikibazo kiba gikomeye. Generali yahise abyuka, ntacyo byari bimubwiye, yahise akata ahita yigendera. Yamaze gusohoka afite n'inzara nyinshi cyane, ariko akimara kugera ku muryango yaraje abona wa mwana w'umukobwa bita Alejandro, abona ntabwo ameze neza mu maso. Yaramubwiye ati: "Bosi, bimeze bite? Ese ibintu ni sawa?" Bosi yaramubwiye ati: "Ariko se ko ndi kubona utameze neza, ubundi byifashe bite? Byakugendekeye bite? Amakuru yawe?" Umukobwa yaramubwiye ati: "Yego rwose, ntabwo wibeshye, ntabwo umeze neza." Yahise amubwira ati: "Se wagize ikihe kibazo?" Ati: "Ibintu byaraye bibaye nijoro ntabwo bibaho. Umugore wawe yaraye anyirukanye kubera yuko unarinde kugufata nkujyana ku buriri, nicyo kibazo cyabayeho, rero ndigendeye." Ese amubwira ati: "Rero humura, ibyo ntabwo ari ibintu byagakwiye gutuma utaha ugenda gutyo, ndaza kuza rwose kuza kubiganira n'umugore." Alejandro aramubwira ati: "Oya, ntabwo bibaho." Jenali yari yaramutakambye ngo ariko byibuze umwana w'umukobwa yamwumva, ariko umukobwa yaramutsembera, amubwira ati: "Ntabwo bishoboka, ntabwo nakwirirwa njya guhangana n'umugore nk'uriya, saa igiye kuzama uburozi azagenda nubwo amafi agenda anukaho da, cyangwa akandoga kwirukanka ku musozi cyangwa gutoragura amashashi." Umukobwa yamukurijeho, aramubwira ati: "Rero ndi kumva rwose hari umuntu uri gukomanga, rero uretse mbanze ndebe umuntu uwo ari we, hari umuntu wakomanze." Generali yahise ajya ku ruhande, murabizi abantu b'abajenerali bafite n'amakenga n'iki. Yahise asohoka, aravutse, ahise amubwira ati: "Rero nkeneye boss wawe, dore ngo uriya hakurya iriya, mumbwire ko mukeneye." Umwana w'umukobwa agira ikinyabupfura, amubwira ati: "Rero humura, nta kibazo, reka tumukubwirire araje." Yahise aza kugira ngo aze kureba boss we Daniyeli, amubwire. Ese amubwira ati: "Boss, hariya rero baragukeneye, baragushaka, hari umuntu ugukeneye cyane." Gusa ariko n'ubundi generali yari yamaze kumenya uwo ari we, bamwita Paul. Yahise amubwira ati: "Boss, umeze ute?" Undi aramubwira ati: "Rero meze neza," ati: "ariko mviye mfite ari gahunda mfite ko dushaka ko dupanga." Yaramubwira ati: "Rero ndashaka uko dupanga gahunda ariko zidashingiye kuri sosiyete." Yahise amubwira ati: "Se ni gahunda bwoko ki? Sobanurira, umbwire uko zimeze." Umukobwa yateze amatwi, yumvise ibintu generali ari kuvuga. Yahise abwira Paul, aramubwira ati: "Rero ndashaka ko unekera umugore." Ati: "Urashaka ko mukunekera ku biki?" "Ndashaka ko umunekera ku bijyanye n'ese ni uwuhe muntu, ni irihe, ni uwuhe mujama baba bari kumwe, ese baba bari mu biki, gahunda zimeze gute zose." Generali akimara kuza, umukobwa aramubaje ati: "Ariko se urabona bikwiriye?" Undi ati: "Birakwiriye, ndetse kandi nzakora igikwiriye undi uwo ari we wese ashobora kuba yakora." Umukobwa aramubwira ati: "Rero mbabarira, nubwo wenda ngiye kugenda, ariko ntuzakore igikorwa gishobora kuzatuma ufungwa, ujya muri gereza." Niyo magambo yamubwiye. Yaramubwiye ati: "Humura, nzagereza uko nshoboye kose kandi nzabikora neza." Gusa umukobwa aramubwira ati: "Rero nta mwanya mfite wo kuguma ahangaha, mfite byinshi byo gukora, reka mve ahangaha nigendere." General yarabitekereje, yumva umukobwa ukuntu atangiye kugenda amusezera, kandi rero bamaze kumenyerana. Ariko igihe yari agiye kugenda, yaramubwiye ati: "Ko se uri sérieux, ugiye kunsiga?" Umukobwa aramubwira ati: "Rero uri umugabo wubatse, rero ntabwo nzi impamvu rwose uri gushaka ko tugumana, tukagumana, ntabwo nshaka kuzagusenyera." Yaramubwiye ati: "Ubu bisa nkaho urugo rwanjye rwasenyutse, ndi kugerageza kuneka amakuru." Umukobwa yaramubwiye ati: "Rero nta mpamvu yo kuguma aha, ndigendeye. Bishaka kugira ngo ungumishe muri ibi bibazo byawe, gumana n'urugo rwawe." Gusa general yaravuze ati: "Ariko se ibi bibazo nsigayemo ahangaha, ugiye kubinsiganamo hano njyenyine, uri kubona nzabasha kuba nzabishobora?" Ntibyatinze, batugariye hakuno, batwereka rwose wa mugore Andere ari kumwe rwose na wa mutipe yamuzanye kuri date. Ariko hari umuntu wakomeje kugumya gufata amafoto. Ariko mwibuke neza ko rwose hari akazi rwose general yahereje Paul kugira ngo azamunekere. Ni Paul. Paul yakomeje gukora akazi kiwe neza, ni umuntu bakorana rwose mu kazi kiwe bisanzwe. Rwose uri kubona ko rwose ni umuntu ukora akazi kiwe bikwiriye. Ahise agenda, ahita akata ku munsi ukurikiyeho. Nanone bongeye kutwereka rwose bari ahantu ku kintu cy'ikizu bari gusomana, ari nako rwose wa mutipe wacu Paul yakomeje kugenda afata amafoto. Binjiye ahantu muri lodge, ari nako yakomeza kugenda afata ibizibiti, muri make ni nk'ibimenyetso bigaragaza neza ko uriya mugore Andereya wa generali amuca inyuma. Bahise baza hano ku mwaro bahahurira haciyeho iminsi. Uri kubona ko rwose ni abantu b'abasirikare bakorera kuri gahunda. Yaraje, akimara kumugera ku ruhande aramubwira ati: "Ngizi bya bimenyetso byawe, ngibi nabikuzaniye." Yamuhaye akazi. Akimara kubimugeza iruhande, yarabirebye, arabyitegereza, ifuhe biriraza, umujinya uramwica. Gusa Paul yaramubwiye ati: "Rero umpromisinge ko utazigera ukora ikosa nk'iri ngiri ryo gushaka kwihorera, ryo gushaka rwose gukora igikorwa nyine kidakwiriye. Uzambabare, uzambere umuntu w'umugabo, gahunda ibe gahunda. Rwose urabizi ko twebwe abasirikare nta mikino tugira." Yaramubwiye ati: "Rero uwo musore bamwita Jimmy, atuye hakurya iriya, akora mu bijyanye na depo z'inzoga. Rero buri gihe akunda gusohokana n'umugore wabo bakagera muri lodge bakaryamana." Nta magambo menshi bakwiriye kumubwira, agomba kumuhereza détails zo ku bintu byose byagenze. Yaramubwiye ati: "Urakoze kuba umpereje bino bimenyetso, kandi humura rwose nzabikora neza." Paul aramubwira ati: "Mbyizere neza, ntabwo uzigera ukora amabara? Babarira rwose generali wanjye, ntuzakore ikosa." Yaramubwiye ati: "Humura, ibyo twize ntabwo twabyigiye ubusa." Bahise bagenda, bose ni abasirikare. Gusa generali uyu nguyu Daniyeli we afite amapeti arenze, kuko ufite titre ya generali uba urenze. Ntibyatinze, muri uwo mwanya umujinya waramwishe, yibaze ikintu yakora. Atekereza ukuntu umugore we nta kintu na kimwe yigeze amuburana, atekereza ukuntu rwose aba yagiye ku rugamba, yagiye kurwanirira igihugu, umugore akirirwa rwose ari mu bintu nk'ibyo bidakwiriye. Ariko bose batwereka hakuno, batwereka rwose wa mukobwa wacu Alejandra ari kugenda azunguza amazi. Wibuke neza ko yari amaze igihe kinini yaravuye kwa nuza, kwa generali. Alejandra aramubajije ati: "Ariko se bimeze bite ko ndi kubona utameze neza?" Ati: "Icyo ni igiki ufite aho ngaho?" Yakomeje kumusakara, amubwira ati: "Mbabarira, mbabarira." Generali aramubwira ati: "Ubu yatuzanye, mfite byinshi byo gukora." Ariko uwo mukobwa wacu Alejandra yaramubwiye ati: "Mbabara rwose, bishaka kuzira abantu nka bariya bari aho ngaho badaciriritse, badafite ubwonko. Ni gute ushobora kuzirinza inka ziriya? Ntugakore ibintu nk'ibyo." Yahise afata pistori yari afite, ahita yimwaka, ahita yijugunya mu mazi hakurya mu ntuza, ahantu mu mazi hasi hasi, hasi mu manga. Ariko yahise amubwira ati: "Si kuki umpemukiye?" Ati: "Ariko ndabizi neza, ikofi zanjye byose birakora. Ndaje nkwereke ukuntu ngiye rwose, njye ntakina. Ni gute njye njya kurwanirira igihugu, hagasigara abantu bansigarira ku rugo?" Alejandro yagerageje uko ashoboye kose ngo agarure general, byibuze arebe ko yabigenza, ariko byaranze. Gusa Alejandro yanze kumutererana, yaje inyuma amwirukankaho. Batwereka rwose Andre ari kumwe na ryahabara ry'umusore bita Jimmy basohotse muri lodge. General yahise amuhamagara, aramubwira ati: "Andrea." Andrea yaramwitabye, aramubwira ati: "Kumbe burya ni ibingibi uhoragamo byatumaga unyitwaraho kuriya." Ati: "Koko ni gute ushobora kwifata ukanca inyuma?" Umugore yamubwira ati: "Warantereranye, waragiye ugahora uhora mu ngendo n'iki." Yatangiye kumushinja ibyaha, ariko izi ntabwo ari impamvu zumvikana. General aramubwira ati: "Ibintu ntabwo bikwiriye. Ese ni gute umugore nkawe utigeze uba ugira ikintu na kimwe ubura ushaka kunca inyuma? Ese kuki utigeze unsobanurira neza yuko wambuze kubera ko nahoraga nagiye kuri misiyo, kandi nta kundi yari kubigenza?" Undi aramubwira ati: "Rero cyari igihe cyo kubikubwira." Yahise amubwira ati: "Rero nta gihe gihari, byarangiye, ubu ndakwifatiye, nabyimenyeye." Gusa ariko mbere yaho yuko agenda, general yahise abwira uyu musore, aramubwira ati: "Rero ibintu uri kunkora nawe bazabigukora, ntibitinze nawe uzabibona. Ibintu nanjye uri kubona umugore wanjye ari kunkora, nawe bazabigukora kandi uzabibona. Ndetse kandi mu minsi mikeya, wa mugore we, ndaza umwoherereze amavarizi yawe." Birangire burundu, ntuzongere kungarukira mu rugo." Alejandro nawe yararakariye ukuntu rwose umugore amwaye, aravuga ati: "Rwose genda urushaho gukomeza gukora uburaya bwawe, ubwo ngubwo ubonye inyungu ukuyemo." Ni uko nguko rwose bahise bigendera, basiga Andrea rwose ari kumwe n'aka gasore ahangaha bita Jimmy rwose, kiriga rwose baryamana, birirwa basambana mu buryo butumvikana. Yarebye rwose, areba rwose areba za mpapuro bamufotoye, aravuga ati: "Rwose ibi ni ibimenyetso simusiga pe." Ariwe ntabwo yabura kugira umujinya. Bongeye bahita batwereka rwose Alejandra ndetse kandi na Daniyeli generali, avuga ati: "Se ubu ngubu ugiye gukora iki?" Yaravuga ati: "Ubu ngubu basi byibuze ndaruhutse, ubwo mbashije kumenya ukuri kwa nyako kuko uriya mugore wanjye anca inyuma. Narabikekaga, ariko nsanze ibyo nakekaga byari ukuri." Ati: "Rero ikintu gihari, wongeye kugenda ntuze." Alejandra aramubwira ati: "Rero nta kibazo." Ati: "Icyo nzi neza cy'urwo basi byibuze kuba ubimenye, nta kosa ukoze, ndagushimiye." Gusa mbere y'uko agenda, generali yaramubwiye ati: "Rero ikintu gihari ni kimwe. Ese basi byibuze wakwemera ko wakongera ukagaruka mu rugo, tukongera kubana, ukankorera akazi gase bisanzwe?" Yaramubwiye ati: "Ese uri kumva ubikeneye?" Ati: "Ndabikeneye." Ati: "Ye." Ati: "Nta kibazo." Nawe ntiyari kubyanga kuko bibuke neza ko uwamubangamiraga yari ahari. Ntibyatwinze, haciyeho hafi nk'imyaka 2, wa mukobwa rwose wacu Andrea yaragarutse aje gukomanga. Alejandro aramubwira ati: "Ese uje gukora iki?" Daniyeli yaravuze ati: "Se ninde uje aho ngaho ko ndi kubona ntazi?" Alejandro aramubwira ati: "Rero urukundo rwanjye, ndi kubona rwose ari wa wundi wahoze ari umugore wawe yaje ahangaha, sinzi icyo yaje gusa kwaka ahangaha." Daniel akimara kuhagera, Andrea aramubwira ati: "Rero mbabarira please Daniel, narakubabaje, nagira ngo ngusabe imbabazi, umutima wanjye rwose uhora umbabaza, undya." Undi ati: "Se ukurya mu buhe buryo?" Ati: "Nanjye rwose ubu mbayeho nishimye, nahuye n'umwana w'umukobwa mwiza anyitaho, nta kibazo." Yaramubwiye ati: "Se usigaye ubana na wa mukozi wacu wo mu rugo?" Ati: "Ye, ndi kubona rwose urukundo rwararyoshye." Gusa aramubwira ati: "Rero nagukoreye ikosa, wa mugabo wanjye nanjye yarantaye yaragiye, mfite gahunda ngiye kujyamo, nanjye nabaye nk'umusazi." Daniel aramubwira ati: "Rero nta kundi byagenda, ubu mbayeho nishimye n'ubwo n'umukunzi wanjye, nta kundi." Gusa Ndereya yahise abwira Alejandro, aramubwira ati: "Rero mbabarire wa mukobwa we, ntuzigere uramuka ubabaza ntuza Daniyeli kuko ni umwana mwiza." Undi yaramubwira ati: "Rero humura, nzamwitaho, biri mu nshingano zanjye, ndetse kandi vanga aho ugende, ntabwo ngukeneye." Abantu nk'aho batangiye kuvugisha ubuntu bw'ubugambo. Yaramubwira ati: "Shwi shwi," iti: "Genda, genda rwose, singukeneye." Bahise bahoberana. Urukundo rwose rwa generali n'umukozi we rwaragiye ruraryoha, ruba urukundo. Maze kwasohokanira ka subscribe. Ndabakunda cyane, nige turici muri kubana yo. Ciao ciao.